Uratangira. Reka tubaze ngo nta kibazo, ariko nawe ndaje ngusobanurire, nta kibazo, mwembi ndabasobanurira. Wowe iki ngiki kivuga iki? Iki cya A? Ahangaha ni abanyamaguru bambukira. Hanyuma kino cya B? Iki ngiki ndabona kiri ku ncanga kabisa. Bisobanuye ngo iki ngiki cya B n'iki cya A bitandukaniye hehe? N'iki ngiki twabara yuko ari aho abanyamaguru bambukira, ariko ukambuka wihuse. So nawe ntabwo wari ukizi, reka mbasobanurire mwembi. Hari ikibazo? Yego, ni ukuvuga ngo ubusanzwe njye nitwa Shumbosho, nkora mu kigo cyitwa Skills Driving and Language School, twigisha indimi, mekanike na barista. Akarusho twebwe muri soje no kwiga n'iwacu ubona n'akazi, kuko biroroshye cyane, nubwo byahenda ariko ubona akazi. Reka mbasobanurire. Ni ukuvuga ngo kino cyapa, iki ngiki cyangwa se kino, iki cya A, kivuga ko ari aho ikigo cy'amashuri kiri cyangwa se abana, bivuze ngo uri kwegera aho abana bari cyangwa se ikigo cy'amashuri. Iki ngiki cya A, kuko urabona ko harimo umwana n'undi bafatanye. Noneho kino cya B cyo uko kivuga, kivuga ko igihe cyose ugenda utwaye ikinyabiziga uzagabanya umuvuduko, kubera ko ugiye kugera aho abanyamaguru bambukira. Gusa ni ngo aha ngaha ni ikigo cy'amashuri cyangwa abana, iyo ni A. Hanyuma B ikavuga ko ari aho abanyamaguru bambukira. Waba uri umunyegare, waba uri umushoferi, waba uri umumotari, ugomba kureka abanyamaguru bakabanza bakambuka. Niyo mpamvu iyo uhagaze kuri ya mirongo igaragaza aho umunyamaguru yambukira, baguca amafaranga. Ni ukubera ko nyine wabonye icyapa ntucyubahirize. Murasobanukiwe? Okay, murakoze cyane. Bereka.